Kane abari bari hano mwarambonye, nariraga amarira menshi. Ubu ntabwo nongera kurira, amarira yashize. Ubwo nari ndimo nza hano, nza gusenga, ngeze hano ndi kuva kuri moto, telefone yampamagaye, numva ijwi ni iry'umwana wanjye, arambwira ngo: "Mama, nyoherereza itike nahe, baramfunguye." Mumfashe dushimire Imana. Sinzi uburyo nabivuga, byandenze. Mumfashe dushimire pasiteri. Ntunge ibiganza, Imana impa umugisha. Nguhanurirane, nakubwiye ko azataha mu minsi bitarenze iminsi ingahe? 13. None atashye n'icyumweru kitaragira gute. Duhereze Yesu icyubahiro mu izina rya Yesu. Imana irakora, amen. Mbonye umwana w'umuhungu. Uyu mwana w'umuhungu mbona akorewe akagambane, baramugambanira. Bamaze kumugambanira, bamushyiraho icyaha cyo kwiba telefone. Bamaze kumushyiraho icyaha cyo kwiba telefone, ndabona bamutwara transit, ndetse mu minsi mike bari bagiye kumugemura. Uyu mwana wamwirutseho n'uyu munsi uri kwitabaza abantu, ariko ntacyo biri kuvuga. Hari aho nkuzi wigeze umpamagara kuri telefone? Kaguhanurire rero, uyu mwana none aha tuvugana mbonye abamarayika babiri bagiye kumuzana agataha. Bamutwaye ryari? Uyu mwana ari kureba. Ku itariki 6 z'ukwa mbere, amaze ukwezi n'iminsi 3. Wagiyeyo bakubwira ngo iki? Agiye, barambwira ngo nintegereze bazamuma, ngo baracyasuzuma kuko ayo makuru ko ariyo. Wohereze ikimenyetso ko umwana wawe agiye gutaha, uha amakuru agaragaza ko umwana agiye gutaha. Genda wicare utuze, ubare iminsi 13. Mbonye abamarayika babiri bari muri gereza ubu tuvugana, mbonye bahamagara umwana witwa Keve. Keve ni vuga ngo: "Mwami Yesu, Mwami Yesu, mbohora bohora kuva uyu mwanya wa none. Kuva uyu mwanya wa none. Izi mbaraga zose izi mbaraga zose nizive ku buzima bwanjye. Zive ku buzima bwawe. Ngiye kubohoka. Ngiye kubohora. Ngiye kwakira Imana. Kwakira Imana. Ngiye kwakira igitangaza. Kwakira igitangaza. Wa mwuka we, wa mwuka, wa murozi we, wa murozi we, wafatiriye umugisha wanjye, wafatiriye umugisha wawe, wafatiriye umubiri wanjye, wafatiriye umubiri wawe, ndagutegetse, ndekura. Ndagutegetse. Ndi umwana w'Imana. Ndi umwana w'Imana. Ngiye kwinjira mu gihe cyanjye. Kwinjira mu gihe cyawe. Tangira winjire mu masengesho. Ugiye kohereza imbaraga z'Imana. Senga mu izina rya Yesu. Nohereje imbaraga z'Imana, nohereje umuriro w'Imana. Ngizo imbaraga z'Imana, ngizo muri ayo maguru, ngizo muri iyo nda yawe. Ya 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 ya! Ndatwika abadayimoni, ndatwika karande. Wa murozi we, rekura uwo mudamu. Wa murozi we, rekura uwo mukobwa. Wowe wishe ubukwe bwe, rekura. Zamura isengesho, usenge. Injira muri pato y'amasengesho. Rema maseterebo. Ndahamagara imbaraga z'Imana, ndahamagara imbaraga z'Imana. Izo ndwara nizikuveho, kanseri nikuveho, diyabete nikuveho. Rayayayayayayaya, rakata yababasata. Izo ni imbaraga z'Imana, izo ni imbaraga z'Imana. Urayiye dayimoni, urayiye dayimoni, urayiye dayimoni, urayiye dayimoni. Yayayayayayaya, urayiye dayimoni, urayiye dayimoni. Ngizi imbaraga z'Imana.